reka nizere ko mumeze neza by'umwihariko mwe mwabasore mwe mwirarira. Hello, mumeze neza mu ngo maze iminsi ndi Dubai. None se ko mbona noneho basigaye bagira bati swazankunze ko ngiye ngukunda twasekiki subhana wa tara shitani se ko wewe bataguseke uri kuvuga ngo ngufite ngo za crush. I don't think you're my type. Mugiye kuri abo ngabo bimeze uko uyu mubona yitwa Rwema Dennis yabaye umujyanama w'abahanzi nka Urban Boys Charina Nina ndetse aza no gukorana na Demin kuri ubasigaye akorana bya hafi na Shadipo yambitse impeta umukunzi we bitegura kurushinga ari we Uwase Faith bari bamaze imyaka itatu bakundana. Ni imwe mu nkuru yashimishije benshi mu bahurira nawe mu myidagaduro y'u Rwanda. Ni byinshi biba biri kuri iyi mihanda mu gihe u Rwanda ruri kwitegura iserukiramuco rya Africa in Colors. Twagiye kubona tubona ku mugoroba bitunguranye umuhanzi Lafwin azataramira abanyarwanda ku itariki ya gatatu nyakanga 2022. Ariko ibi biza bikurikira indi nkuru y'umuhanzi Yusuf uba mu Bufaransa ariko ufite inkomoko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo wasubitse iki gitaramo yagombaga gukorera i Kigali ngo kubera igitutu cya bene wabo bamukangishaga ko bashobora no kumwicira. Reka ibi bihita bitwinjiza kuri iyi nkuru n'ubundi yibyiriwe kuri iyi mihanda. Ese ubundi byatangiye gute? Muribuka haterwa ibisasu mu karere ka Musanze biturutse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo maze igisirikare cy'u Rwanda RDF kiza kwizeza abaturage umutekano nyuma y'ibyo bisasu byari byarashwe muri ako karere. Bidatinze amakuru y'ibihuha ni nk'uko nayo yabaga ari kuvuza ubuhuha haza gusohoka inkuru ngo u Rwanda rwatangaje ko rugiye gutera Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo maze igisirikare cy'u Rwanda kiza kwamaganira kuri aya makuru. Dusubije amaso inyuma ku munsi wo ku wa mbere haza gusohoka amakuru yuko ubwo M23 yari ihanganye n'igisirikare cya Kongo mu gace ka Bunagana baje kwirukanwa maze aka gace kakaba kuri ubu ngubu kari mu maboko y'uyu mutwe wa M23. Bayifashe, bayifashe sha, bayifashe. Reba uri uri yashyira ukuntu ari kurira ku mbunda uri inyuma ku inyuma. Iyi ni 14, iyi ni 14 sha, babakuyemo babakuyemo sha, bagifashe babakuyemo bari kurira sha no kurira babakuye ayiga we babakuyemo babakuyemo sha ayiga we gari babakuyemo birarangiye babakuyemo babakuyemo cyangwa bari kurira sha bari no kurira bakakwambura. Ku itariki ya 23 Gicurasi 2021 nibwo habaye umutingito. Icyo gihe twari mu bihe byaguma mu rugo koroni ivuza ubuhuha abavandimwe bahungira mu gihugu cy'u Rwanda. Gusa igitangaje kuri uyu munsi siko byari bimeze. Bigaragambyaga bamagana u Rwanda ngo nirwo ruri gufasha M23 kuba batera igihugu cyabo cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu gihe RDF yijeje abaturage umutekano nyuma y'ibi bisasu ndetse n'izi ntambara z'amagambo ziri guturuka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, n'umukuru w'igihugu yagiye abigaruka mu mbwirwaruhame ziwe nk'aha yagize ati umutekano w'u Rwanda ni priority. Kuri muri priority zose tugira umutekano niwo wa mbere uzi imbere kuko nta bindi byashoboka hatari umutekano. Umutekano rero abakomeza kwibwira ko tutawukomeyeho baribeshya.
iki kintu cy'umutekano abantu they joke reka twinjire kuri uyu munsi wabyafashe indi ntera abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ntabwo bamerewe neza muri kira gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko mu mujyi wa Goma abakora business n'ibindi bindi byaje gufata urundi rwego ubwo mu gitondo mu karere ka Rubavu hagaragaye ibihumbi by'abaturage byigaragambya bishaka kwambuka bagaragaza urwango bafitiye abanyarwanda byari bikomeje ku rubuga rwa Twitter abenshi bagiye bandika nka Lokman yanditse ati mudushotora uko mushaka ariko hari umurongo utukura mutarenga yewe n'umukuru w'igihugu yigeze kubigarukaho nabihorera bakishyira hanze bakasaragurika abantu bose bakamenya ko ari abasaza ariko iyo bigezaho hari n'umurongo utarengwa buriya ihorera umuntu agasara uvuga iby'abasazi ariko yirenze umurongo ibyo bisazi byawe bigashaka guhutaza umunyarwanda muge imyigaragambyo yari ikomeje hari uwanditse ati gutera amabuye mu gihugu aha ukuntu abapapa bahagaze imbere yabo batuje nkaho ntacyabaye nabyo n'indi nkuru ubu koko u Rwanda tuzikorera ibibazo byacu turangiza tuyikorere n'iby'abaturanyi niba ushaka ko nikorera iby'abaturanyi nyishyura if you want me to solve the problem of neighbors or carry the burden of neighbors you pay me to do it nibyiriwe kuri iyi mihanda njye wabibakusanyirije amazina yanjye ni Hirwa Redemptus mukomeze mugira ibihe byiza nyaboneka mwibuka kujyaho munsi mugakora subscribe likes na comment yewe na share n'abandi bakabona now ku munsi uwejo